Oh yes, reka mbifuriza amahoro y'Imana mwebwe dukomeje kubana kuri PM Nyir'uburanga. Tubashimire ko mwakoze subscribe cyangwa se mukaba mutarayikora ariko mukunda ibiganiro tubagezaho. Uyu munsi ndi kumwe n'umusore muremure unsumba. Ni ubwa mbere mbonye umusore unsumba. Uyu ni umusore w'umusaza. Ni umusore w'umusaza. Ah, ubwo witwa nde? Njyewe banyita umucunguzi cyambara nta macyuma cy'abacuruzi udukokora tw'abakobwa tumwe wafashe imboga ikima neza neza, uwo ni we njyewe. Guma guma. Witwa? Nitwa umucunguzi cyambara nta madukokora tw'abakogoto duti dutanaze nk'ibigembe, ntare ya kanwa rutemangusha, umwe wafashe imboga ikima neza neza, uwo ni we njyewe. Nuko nuko. Murakoze. Nta kindi. Ya, ibyo birabaye. Yego. Hanyuma rero ngusanze hano kuri iri shuri rya IPM, basanze n'abandi bantu benshi. Habaye iki? Ah, mu rugo rwacu rero hano ndetse no mu kigo cyacu aho barera abana b'abahanga cyane kandi barera u Rwanda rw'ejo hazaza, ni urugo rugera n'igihe rukagira imikino, myidagaduro, aho iyo mikino yo ubwayo iba ari imwe mu guhuza abana, unity ndetse n'urukundo hagati yabo. Iyi mikino rero yabaye kuri uyu munsi tunizihizaho Umutagatifu Saint Joseph, urugo rwacu rwiragije. Muri urwo rwego rero amata yabyo amavuta byahuriranye, twishimira ibyo ngibyo, ndetse hari n'ibindi bikomeza mu kandi kanya. Uti hari n'ibindi bikomeza mu kanya. Nahoze mbibona kare ubwo umuyobozi w'ishuri yabivugaga ko hari ibirori byinshi bigiye kubera ahangaha ndetse byivanzemo imikino yagiye izimira, urugero nk'amabiye. Nabonye mukinamo amabiye. Ese iyi mikino ni iy'ubu ngubu cyangwa se kuva na mbere byahoze? Ah, na mbere byahozeho ariko bikaba Ndavuga ku ruhande rw'ishuri ryanyu. Ya, ku ruhande rw'ishuri ryacu na mbere byariho nyine, byariho kuko nyine ni imikino twaje gusanga ifasha abana nyine mu kwidagadura. Niyo mpamvu rero iyo mikino na mbere yari iriho, kuko abana ntabwo bagiye kwiga kwidagadura ubu, na mbere bahoze bidagadura, ariko nyine hajemo n'udushya twinshi. Mbo byagenze bite kugira ngo mubitekerezeho? Urabona iyi ni imikino yagiye isa nkaho ikendera, abana batakitabira. Ndabyibuka kera twajyaga dukina amabiye, amadondori, urayazi? Amadondori ndumva. Twa dupfundikizo tuba dupfundikiye ku kintu cyo kunywa bituruka hirya. Mbo iriya mikino ko isa nkaho yari yarakendereye, igitekerezo cyavuye kugira ngo muyigarure? Tugira ubuyobozi bw'ikigo budutekereza cyane, ndetse tukanagira timu ishinzwe siporo n'imyidagaduro. Ku bitekerezo byabo rero basanze ibyo byari hambere byafashaga abana mu kongera mu kagaruka muri mood, ndetse okay, just tubyite kwidagadura ndetse no kunga ubumwe hagati yabo, binabafasha gutekereza cyane. Rero iyo mikino niyo mpamvu yaje kugaruka gutyo muri ubwo buryo. No kuruhura ubwonko nyuma y'amasomo. Bo ubanza ibikorwa bigiye gutangira, ubanza nakurekura ukagenda. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Harya witwa? Nitwa umucunguzi Parmene. Umucunguzi Parmene. Ubusanzwe ubundi ukora iki? Ubusanzwe njyewe ndi umunyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda, ariko ndimo gusoza, turi hano muri internship. Hano kuri iri shuri? Kuri iri shuri. Bo turagushimiye. Sawa sawa.